I'm going to go to the house. Ese byageze bite? Nari nicaye ndi kumwe n'abandi tuganira. Ngiye kumva numvara aravuze ngo dereka gasaza kamabuka. Ndarangaguza mbura umuntu. Mubaje arambwira ngo nije yabwiraga ngo ni wa musaza urya iby'akabya n'iby'abandi. None se nyuma yawo wabyitwaye mute? I'm going to go to the house. Hasoni wagira ngo cyarorowe cyokora mukubisa urushyi arantutse arahaguruka aravuga yijijwe n'amaguru yaranyije ariko ubwagiye kukurega ntibaguhana ntagenda ndege rwose nari navuze icyo nkora ariko mubimenye sinshaka umuntu wo kwa Rudahusha muri inje sinshaka igikoresho cyose cyo kwa Rudahusha simushaka rwose ndumva bitoroshye ariko noneho ndumva njye atari gusa ikindi kandi nta muntu wo kwakaza imirimo nshaka mu rugo rwanjye ibyo ngibyo bimenye kuko nujya kuba mubona bizaba nabi nta kintu cyo kwakaza imirimo nshaka nyamara reka nkubwire uriya mugabo uramusize ubusa nongeye kubibabwira sinshaka umuntu wo kwa Rudahusha muri uru rugo rwanjye niba arimo abakozi mushaka muzashake ahandi ariko mubyumve mubyiteho ariko papa ubundi ugamaze I'm going to go to the house. Hakundi watubyaraga iki gutarushoboye kuturera yitere cyabo twari twibereye niko sha uziko ntabwo njugira hasoni urashaka gusubira wahoze mbere yuko ubuza hano niyo nasubira undi si yindekira kutarushoboye kundera numba nifitiye namahoro bibere wa mushenzi Irakoze. Karame papa. Niko. Oui. Ejo kwa vuze kuri amugore muzi, muzi he? Papa ura mugore ndamuzi. Nino muzi yuko aribyo nkubaza. Twarahuye mu nzira numva atangiye kunyita izina ritari ryanjye ariko nari kumusobanurira nari kumubwira izina ryanjye akaba ariryo azajya ampamagara urumva ntacyo bitwaye ako se wacyohewe kuri igicucu kwa ryo nyamvuga ubundi uzamenya ubwenge ryari wowe uzamenya ubwenge ryari so mbaza ese kutabwira ijoro ngo numve ubundi ni ndo gutumye kwisobanura ubu uzajya ubona ibihita byose ushaka kugira ngo wisobanure hari umuntu wo gutumye kwisobanura ku bantu ariko se irako
warekanye n'uriya mugore koko waritagashakira handi hm ajye ubwenge se ajye ubwenge uyunguye tamza Amara wa mwana ntago cya wowe. Usiko ziriya ngegera z'ibyana rizo zatuzengereje zidutesha umutwe. Ba ari nabo batumye n'imigambi yacu ipfa. Turasebye tubataye baba. Ariko ntibirangiriye aho. Rudahusha agomba kwishyura ibibi byose yadukoreye. Ngiye ugomba gupfa, ugomba gupfa rwose ura n'umugamba nta n'ikindi urumva. Kandi wibuke ko abitse ibintu byacu byinshi. Eh? Oya icyo nico gihemba kwiriye. Niko bimeze nta kindi niko bimeze. Erega mama urarushwa no gusa rwose ibintu uri kumbwira byose ntago ndi bubyumve. Urabizi ura mukobwa naramukubitiwe. Ikindi kandi ndabizi ko mutamushaka. Kwa mutamushaka rero ntago bivuze ko nange ntamushaka. Ahubwo ngiye nkeneye kumenya impamvu mutamushaka. Okay. Ndabona udashaka no kunyumva. Noneho reka tubireke. Ubwo isiko naze turabisubiramo. Oya, oya mama. Nge ntago nkeneye ko unteranya na papa. Ahubwo wamfasha ukabimwumvisha. Uramenye uramenye James. Umbabarire rwose nge ntago najya kuvuga ubusa imbere ya Kazimiri. Reka. Urazabajya yifashe muho. Uzabaga wifashe rwose. Aho bigeze rero ngiyewe nkeneye umugabane wanje. Mumbe umugabane wanje nimenye. Ariko none naho umugabane wanje nimenye. Ye? Ntabwo ndi umwana aho bigeze rero. Ariko ese muho noneho wasaze. Aha. Umugabane uramenye mama we cyo kora ibyo ngibyo. Ubyibwirire se uko ngiye byo nta gisubizo cyabyo nabona. Aya bako baba. Ariko njye abantu bajye banyemera ni gute umuntu yifata akagenda akajya ku bantu akavuga wamubwira ibyo si byo ahubwo akakurusha uburaka igihe wavugiye uriya mukore kwibeshya ntabwo bibaho ariko umenye ufite ikindi kintu muzizi n'ubuse njye muzizi ndamuzize nagira icyo mu buziza ntamuzi reka rero nkubwire aherutse guhura na Irakoze yumva mubwira irya zina ryanjye tujya tuvuga ariko twabifashemo nk'ibintu by'imikino kabonye kuri uwo mugore ashobora kuba ari umusazi kera nkubwira tom uriya mugore ntazangarukira mu rugo bariya niba abantu bagenda bagenzwa n'inda babyumvise akagenda avunza ubugambo Soni wasanga ashaka kudindira umwana wacu kirano ibyo nabyo ugomba kubimenya ikindi kandi akaba ashaka kugira ngo twinjirire twibe ntitubimenye wamenyegezwa n'iki hano kuba maso Soni kuba maso birashoboka nyine birashoboka aho ibyo byakabyitwaza abantu b'icyo gihe ntabwo bazi Papa, ukuntu byagenze rero uramugiye kumureba nuko maze guhura nawe abarampamagaye ngo niko ngo muhe imungu uraho ndangije ndaceceka kuko nari nzi ko izina atari iryanjye abarongi yambwira bya bindi n'ubundi ahora ambwira
Ngo niko ngo kugezana n'isaha ntaguremera gukurikirana imitungo y'iwanyu. Ndaceceka. Ansiga aho ngaho arigendera. Birakunso. Kujya byose no kuvuga nawe. Irako. Karame. Itonde cyane kandi witonde. Witonde wirinde abantu bose baza bakubwira ibyo bishakiye byose. Witonde cyane. Uzagende umwegere umubwire yuko udakeneye kongera kuvugana nawe. Yego papa. Banyumvise. Njyewe rero uramugore yaraje ndamubona. Ndamubona pe. Ariko ntabwo nigeze nsobanukirwa neza. Ariko ikintangaza ni ukuntu yaje avuga amazina ya Irakoze yitwaga mbere yuko tumuhindurira amazina. Umva rero Rudahusha. Tugomba gukora uko dushoboye kose. Tugashakisha uriya mugore tukamwikiza mbere yuko abigwira uriya mukobwa. Bitabaye ibyo. Nabigwira uriya mukobwa ibyarutubayeho. Turafungwa byanze bikunze. Mbese turabigenza gute ko tutazi n'ahari? Ni ikibazo gikomeye. Ibyo ari byo byose ni ugukora ibyo dushoboye kose. Tukamubona tukamwikiza. Reka nkubwire wowe. Nutabwira kiriya gihungu cyawe. Ukakibuza kuza iwanjye. Buretse uzabureba. Tuzahagurira n'imbwa yirukanka. Ariko mpora mubwira kugira ngo yakuze hariya sinzi uko yabaye. Ariko tuzabireba. Ndakomeza mu Rwanda. Buretse uzabireba. Ariko sha ko mbona uri kure cyane ni kiye kibazo ufite? Papa mfite agahinda kenshi mu mutima wanjye. Ntago nzigera nibagirwa uburyo wankubitiye imbere y'amaso ya fiance wanjye. Warangiza nawe ukamukubita. Umwana utumvira niko agomba kumera. Nakubujije inshuro zingahe kugera n'uriya mukobwa uko Rudahusha utumva. Rega mwana wanjye nta rwango ruba rurimo. Ahubwo nuko udashaka kutwumva. Umva nkubwire mama, ntago nishimye ndabangamiye cyane pe. Kandi mubyumve. Umva shaho James, nongere mbisubiremo mbikubwire. Ninongera kukubona ugendera n'uriya mukobwa kwa Rudahusha. Uzahaguruka ujye gushaka abandi babyeyi batari twebwe. Papa uribeshya cyane. Uribeshya pe. Ibyo uvuze nta nubwo bizashoboka. Wenda muzashingurane nawe. Yego mana yanjye. Ye. Uyu mwana ntatunaniye. Umva Rudahusha. Bikurikirane hafi. Niba hari icyo yamenye, uzambwire nza kurikije dukora. Uye ntakintu ushobora kunshobora kwemera amenyo kandi hagize n'ikimenyekana nahita mubwira hakiri kare. Okay. Nta kibazo rwose. Icyo ni cyo cyari kinzanye. Eeeh. Uriho ngiye nsubiye ku igaraje. Eeeh. Uye ntugire ikibazo rwose. Nta kibazo rwose gihari. Uraba umugabo. Uraje kumure rwose nk'iki kibazo. Ariko se wagicucuwe barakuroze cyangwa barakuroze? Eh? Unyita bikamuzira kandi wowe? Umva nkubwire. Hari icyo nshaka kukubaza kandi nkeneye igisubizo vuba. Eh! Kejwa numfite urukwavuzi wambyaye.
Kafunumane. Papa reka nkubaze. Kusiga arashyize imbere kwisindira. Ubona abana bazabaho gute? Wagicucuwe soko ntabwo ngugira. Finizo wanguri ho. Finizo wanguri. No numushinga wabonye. Bwo mujya ngo nitambuke. Bwo mujya ngo winzwe. Aga yoba. Asun. Asun bo. Soni seze. Ajyayo. Umva kubi. Uzakora icyo ushaka. Papa bina bintu byose bugomba kubimenya. Reba nk'ubu ngo umwaka wa mitwe urageze. Kanazo dufite ubona bizagenda gute. Uzagenda undege. Urumva njye nzita. Naso ufite. Wavuga gutaka.